imana ibyo byose ngira ngo ni chapitre 9 izo nizo nshobaye kuvuga ariko icyo gitabo nacyo kigizwe na chapitre 9 ntabwo zirajya hagaragara ariko ibiri mu maboko y'itorero kuko twabibahaye n'impano yego yego abo bose mwakoreye ubushakashatsi mwagiye mubiba abo twakoreye ubushakashatsi Nagire ngusuhuza cyane udama kudukurikira mu biganiro bitandukanye to kugezaho turi kuyoboka Mana TV hano turi ni mu majyepfo y'u Rwanda mu itoro rya DPR paruwase ya Kegera turi ku itoro rya Rwabuye harya yes niho turi di kuganira n'umuyobozi hano twari tumaze iminsi turi mu giterane kimaze harya si cyumweru yego kimaze cyumweru ni giterane kimaze cyumweru cyateguwe na korali Korali ijwi ry'impundo ni korali ikorera umurimo w'Imana hano muri ADPR paruwasi ya Kegera ku itorero cyangwa se ku mudugudu banza mudugudu bitakivugwa ku itorero rya Rwabuye uyu ni umuyobozi wa korali ijwi ry'impundo nibo bari bateguye iki gikorwa nye perezida wa korali uratangira wibwira abantu badukurikiye uraho neza kandi urakomeye uraho neza yego yego ninde tugiye kuganira Mwamu mjie kuganira ni Emmanuel Niyibizi Nkaba rinje uyo wa yekora jishkiriji mhondo Yego Yego Ngejishkiriji mhondo mumeze neza Ngejishkiriji mhondo turashima Imana Yes, uratubwiye ni Emmanuel Niyibizi Yego Yes, ni umuyobozi wakora jishkiriji mhondo ni tugiye kuganira igiterane kikirangira Turebera hamwe uko igiterane cyagenze Ese uko ukora jishkiriji mhondo yateguye iki giterane zibitatanze zari zitegerejwe n'izihe Ese bigezweho ku yihe pourcentage Nibyo tugiye kuza hamwe turebera hamwe twese muri aka kanya mwijwi ry'impundu kurajwi ry'impundu ubundi ku muntu uri kuyireba ku muntu yumvise ari bwo bwa mbere iki kiganiro turagenda tugezamo n'indirimbo zanyu mwagiye muririmba ndetse nakorari izindi twahahuriye byose tubigarukwa mu iki kiganiro ijwi ry'impundu ni korari iki ni korari yatangiye umurimo w'Imana ryari korajwi ry'impundu ni korari ikorera umurimo w'Imana mu itorero rya ADPR mu rurembo rwahuye yego mu karere ka Huye tujuru akaba rero ari muri paruwasi ya Kegera ku itorero rya Rwabuye yego korajwi ry'impundu imaze imyaka 13 cyumvutse ikora umurimo w'Imana harimo intego y'ivuga butumwa kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko misiyo n'ubundi yitorere ndetse n'amakorari muri rusange rero ubwo ndahita mvugiraho n'impamvu y'igiterana cyangwa intego yacyo yego tujuru ntabwo iri kure cyane ni ya ntego y'ivuga butumwa kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza ndumva ariyo ntego nyamukuru yari igenderewe yego none iyi korali ibu igizwe n'abaririmbyi nkabangahe kugeza ubu korali ijwi ry'impundo ubifite abaririmbyi 68 ariko ikagira n'abandi bamaze kugenda bimuka kubera ubuzima 54 abo bagiye bimukira hirya no hino mu gihugu ubuzima nyine bugenda butuma umuntu ava aho yarari akajya ahandi ubwo abahari ubu ngo ni 68 yego iki giterane turimo turasoza cyatangiye kuyiheta ry'iryari mwari mwagiteguranye igihe ntego abatumirwa mwari mwatumiye nibande se bose baritabiriye tubanze turebe cyateguye gute ryari cyatangiye ryari korari yateguye igiterane gitangira ku itariki 10 zo ku kwezi kwa gatatu gishoje ku itariki 17 hari harimo intego yivuga butumwa ariko ikabiherekejwe n'ibikorwa kuko burya ijambo ry'Imana ridusaba gusenga budasiba ariko tugasenga tunakora bityo rero muri iryo vuga butumwa twari dufitemo n'ibindi bikorwa igikorwa cya mbere twari dufitemo cyari igikorwa n'ubundi cyo kwiyubaka mu ntego y'intuze mu iterambere rya korali ndebera kamera mwana iyo twiyubaka mu iterambere rya korali no kuvuga ngo abahashobora kuba hari n'umuntu wavuga ati ngewe mfite inkunga yanjye yo gushyigikira ibikorwa byanyu tuba dukeneye ibikoresho dufite ibyo tumaze kugeraho biri ku gaciro ka 5 million
hanyuma icyerekezo cyacu kigari cy'imyaka 5 twifuza yibura ko twaba tugeze ku byuma cyangwa se ibikoresho bya miliyoni 20 ni kuvuga ngo turi muri fase ya 3 kuko twebwe tugenda twihe icyerekezo kigari twarangiza tukongera tugategura ikindi ubu turi muri fase y'icyerekezo cya 3 kuko fase 2 zararangiye yego abatumirwa mwari mwatumiye muri iki gitaramo cyangwa abafatanya bikorwa ni bande kubiye icyari bo mwahamagaye twatumiyemo icyane abambere ni korara amahoro korara amahoro tumaranye iminsi 2 ndetse amahoro yiremera yaturutse Remera mu mujyi wa Kigali yego indi korari twakoranye amavuna ku itariki 10 ni korari riba yahandi butare yego yibutare ni ku itorero rya Taba noneho ngira ngo twagiye dutumira n'izindi korari zitandukanye izo duturanye n'iziri hirya no hino muri rusange korari zari zatumiwe zari korari 19 ema ubu rero nabonye izashoboye kwitabira neza ni korari 11 muri 19 abandi bagiye bagira impamvu zitandukanye yego abigisha b'ijambo ry'Imana bari bande baraje bose abigisha b'ijambo ry'Imana bari batandukanye ngira ngo mu mavuna twageze abigisha barimo na regionali regionali wacu yitwa Tarsis yari mu bigisha bigishije mu mavuna yacu ngira ngo n'umunsi w'ejo yaje kwakira korara amahoro hanyuma umunsi w'ejo twari dufite umu evangeliste bita Rot Nyagasana aribuka akorera umurimo w'Imana mu itorero rya Marcyazo uyu munsi twakoresheje abigisha bari bazanye na korara amahoro barimo umushumba wabo ndetse barimo n'umwarimu wari waroje n'ubu ndabaherekeje yego nabonyemo na barakagira Pascal ariko nubwo atabwirije yaje ari umu fatanyabikorwa akorara amahoro ni kimwe nuko n'umushumba wa paruwasi ya Kegere yaje kubakira muri rusange hari abandi bakozi b'Imana bari bahari batandukanye ariko batageze umwanya wo kubwiriza aha twihute tugenda dusoza ikiganiro cyacu korari korari hari indirimbo yari yabasha gushyira hanze byo mu bitegura gute oya nta ndirimbo turashyira hanze ahubwo turimo turitegura kujya muri studio ubu turimo dutunganya indirimbo mu buryo bw'amajwi n'ubuhanga kugira ngo by'ukuri twateguye kuva muri iki giterane ubundi tukabyitegura nk'ukundi kwezi kumwe kugira ngo iyo faze noneho duhite tujya muri studio agira indirimbo zacu zitangira kujya hanze mu buryo bw'amajwi n'amashusho uburyo bw'amajwi n'amashusho byiza cyane mu bikorwa by'iterambere ubu hakurikiye faze umuntu ushaka gutera inkunga uyu murimo w'Imana yababona ute adresse yanyu ni iyihe ese yabatera inkunga mu biki ibikorwa by'iterambere ndabanza mvuge faze 2 zatambutse 2012 kugeza 2018 twabanje kugira faze nese faze yo gusesengura umuhamagaro w'abaririmbyi ese abawukora gute n'izo mbogamizi bahura nazo ese abayobozi b'itorero bo bawumva gute bawufasha gute ibyo twabisesenguye dukora ubushakashatsi bwakozwe ku baririmbyi batandukanye mu makora atandukanye twafataga korari zitwaga ko arizo mu mujyi duhereye mu mujyi wa Kigali tumanuka no mu yindi mijyi yunganira Kigali ndetse n'imijyi iciriritse dufata nanone mu buryo bw'imiterere y'itorero dufata korari zitwa ko zikuze zatangijwe mu murimo w'Imana ubwo duhereye kuri korari ya mbere Betania tujya kuri korari ya kabiri ariyo Ntuze Hoziana tujya kuri korari ya gatatu Betlehem uri guca muri kamera Betlehem hanyuma turakomeza tujya no mu zindi korari ubwo zashatu twabanje kuzifata nka korari by'ukuru zikuze mu byo intuze mu bya misiyo y'umuhamagaro kuko twashaka gusesengura ese uyu muhamagaro abaririmbyi turimo tuwumva gute ese bawukora gute hanyuma tujya muri korari zindi evangelika nayo twayishyizemo ndetse dushyiramo n'izindi korari ubwo zirimo n'izi ziri hano mu mujyi wa Huye iriba itabaza ndetse n'izindi zitandukanye
zari ziri hirya no hino mu gihugu dufata abahanzi abahanzi bigenga mu muhamagaro cyangwa bakunda kuvuga ngo nabikorera ariko burya nta wikorera mu murimo w'Imana ahubwo barigenga mu muhamagaro abo rero nabo twafashemo abatandukanye bageze nko muri barindwi harimo abahanzi bazwi kabatitusi n'abandi abo bose twagiye tubakoraho ubwo busesenguzi bw'ubushakashatsi bwarangiye bufashe umuzingo wa page 135 uwo muzingo turawutunganya neza mu gihe cy'ubuyobozi bwari buriho basibomana turabubaha barabubika mu tubati twabo hanyuma babakurikiye nabo ubwo bushakashatsi ko bukaze nabo turabubaha nabo barabubika hanyuma ndetse naba ngaba bagezeho nabo mu gihe cy'amavugurura nabo twarabubahaye nabo barabufite ikindi twakoze muri icyo gihe cy'ubushakashatsi habayeho no kwandika icyo nakita imfashanyigisho igizwe na chapitre 9 nazo zirimo ibihugura baririmbyi harimo se ibyanditswe byera n'iki bivuga ku muhamagaro birimo ese abaririmbyi kuramya no guhimbaza bisobanuye iki mbese iterambere ry'itorero n'iterambere ry'umuntu ku giti cye ni iki mu murimo w'Imana umuhamagaro na kamere harimo kuyoborwa n'umwuka wera izo zose ni chapitre twagiye tushyiramo uburyo bwo kuyobora abandi mu murimo w'Imana ibyo byose ngira ngo ni chapitre 9 izo nizo nshoboye kuvuga ariko icyo gitabo nacyo kigizwe na chapitre 9 ntabwo zirajya hagaragara ariko ibiri mu maboko y'itorero kuko twabibahaye n'impano yego abo bose mwakoreye ubushakashatsi mwagiye mubibaha abo twakoreye ubushakashatsi twabahaye feedback yego tubereka no kuvuga ngo feedback turayifite ndetse n'ubutorero tubaha feedback tubereka gap hari gap zifitwe n'abayobozi uhereye ku buyobozi bukuru kagera ku matorero hari gapu by'ukuri mu buyobozi zituma umuhamagaro w'abaririmbyi utagenda neza zishingiye ku bayobozi hari na gapu zishingiye ku baririmbyi ndetse n'iki n'intege nkeya ziterwa n'iki n'imitego bategwa na Satani ibyo byose twagiye tubisesengura hakaba n'ubundi n'izindi gapu zishingiye kuba abantu batigishwa neza uko umuhamagaro wabo wagakoreshejwe ibyo byose twagiye tubishyira ahagaragara ngira ngo dufite n'icyo nakita nka summary presentation nayo barayifite kabuciye muri kamera yanjye aha urakoze cyane noneho reka turebe ya birumvikana ko ahantu mugeze ari heza kabisa noneho umuntu ushaka gushyigikira korali yanyu wababonye kuri televiziyo wakunze izi ndirimbo zanyu n'ibindi bikorwa bitandukanye uwo muntu ashobora kubashyigikira gute ya faze ya kabiri nabwiye ko twari twahuye na covid twahuye icyerekezo cya miliyoni 14 ubwo imyaka yayo irangira 2023 nyine twaragize iyo mbogamizi twarayivuguruye mu kuvugurura hamwe no kw'ibiciro ku isoko bihagaze ubu noneho twihaye faze izagera muri miliyoni 20 ariko dushyizemo n'ibyo dufite ubwo bivuga ngo twaba tukirimo dutekereza ko tugiye kugenda urugendo rwa miliyoni 15 muri ryavuga butumwa nabwo tugiye gukora biterane ngarukamwaka ni ukuvuga ngo buri mwaka tuzajya dutegura igiterane kiduhuza na korali kuko komisiyo yacu harimo no kugenda dukorana n'abandi ubwo rero uwashaka kudushyigikira uwo ari we wese mu murimo w'Imana uburyo bwa mbere dufite ni uburyo bw'intuze bwakoresha momo niyo navuga ahari navuga iyanjye yego wajya mvugisha ashaka kumenya umubitsi nawe najya nyimuha iyanjye rero ni 07/8/3/4/6/2/6 amazina yanjye tujoro niyo yandi niyo bize Manuel 07/8/3/4/6/2/6 ikindi ntabwo ari inkunga yonyine yo kuvanga na amafaranga dukeneye dukeneye n'inkunga y'abantu n'ubundi bagumya bakadusengera abaza bakabigumya kudugira izindi nama zitandukanye zirenze no kubyo turimo dutekereza kuko twifuza ko n'ubundi ivuga butumwa ryacu ritaba ryavuga butumwa tubwira abakristo baduhagaze imbere gusa turatekereza no kugira n'uburyo busakaza ivuga butumwa ryacu hanze ndetse bushyigikira n'itorero turimo
icyo twaita online evangelization no kuvuga ngo mu bikoresho dutekereza kuba dufite hagomba kuba harimo nibikoresho bifasilita n'icyo gikorwa kivuga butumwa rikoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga birumvikana cyane nyakubahwa perezida umuyobozi wa korali ijwi ry'impundu turabashimiye cyane ku iyobakamana TV ko mubashije kuduha uyu mwanya w'ikiganiro buriya muzajya mugenda murushaho kutumenyesha n'ibindi bizajya bigenda bikurikira Imana ibahumugisha cyane Yesu abahumugisha na murakoze amen
niwe gaciro kuko ari amahoro yanjye idesi idasenga.